bati mbese ubona ari nde uruta abandi mu ngoma y'ijuru. Ahamagara umwana muto amushyira hagati yabo, nuko aravuga ati, ndababwira ukuri, nimudahinduka ngo mumere nk'abana ntabwo muzinjira mu ngoma y'ijuru. Uwicisha bugufi wese nk'uyu mwana, uwo ni usumba abandi mu ngoma y'ijuru. Uwakira neza umwana nk'uyu arijya agirira, nijya aba yakiriye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uwicisha bugufi wese azakirwa mu ngoma y'ijuru. Uwicisha bugufi wese azakirwa mu ngoma y'ijuru. Nyagasani Yesu ahishurira abigishwa be ibyerekeye ingoma y'ijuru. Uko umuntu yagera mu ngoma y'ijuru, ibisabwa kugira ngo umuntu agere mu ngoma y'ijuru. Arabibabwiye, bo batangiye bamubaza ibibazo, bamubaza umukuru. Bo bahangayikishijwe no kumenya umukuru, bafite ya myumvire y'ibyo dufite hano mu isi byo kumenya umukuru. Ariko imyumvire ya Yesu ntabwo imeze nk'iyabo ngabo abo bigishwa be bamubajije ibyo bibazo. Impamvu imyumvire ye cyangwa ukabona ibintu bitandukanye n'uko bo babibona, nuko ahisaba urugero rutandukanye n'ibyo twe dusanzwe tumenyereye hano ku isi. Kubaha urugero rujyanye n'iby'umwana muto kuri twebwe cyangwa kuri abo bigishwa be bari bamubajije icyo kibazo, mu by'ukuri ntago byaba byarabaguye neza. Kuko mwibuke ko abana baza bamuhundara, aho baza begera Yesu, abigishwa be bagashaka kubirukana, ariko arababwira ati, mubareke bansange kuko ingoma y'ijuru imeze. Abazajya mu ngoma y'ijuru bagomba kuba bitwara nk'aba bana. Nuno munsi rero muri Novanjiri nibyo tubwiye, abahaye urwo rugero rw'umwana muto, imyitwarire y'umwana muto. Yewe natwe turi hano uno munsi hari igihe tutari kubisobanukirwa, kuko imyitwarire y'umwana muto, umwana yitwara kuriya kuko ubumenyi bwe ari hariya nyine bugarukira, nta kundi yakwitwara. Yitwara kuriya kuko ubwenge bwe ni hariya bugarukira. Kumva rero ngo umuntu mukuru kugira ngo azahabwe umwanya mu ngoma y'ijuru agomba kwitwara nk'uriya mwana, turashobora kuba tutabyumva neza natwe. Turashobora kuba tutabyumva neza pe, kuko umwana muto kugira ngo twe twarakuze kongera kwitwara nk'uriya mwana kugira ngo tugire ayo mahirwe, biradusaba kongera gusaba Nyagasani ngo adusobanurire, atubwire icyo ashatse kutubwira, koko inyigisho ashatse kuduha kuri uyu mugoroba. Kuko ndahamya ntashidikanya, twese twaje gusanga Nyagasani kugira ngo dutegure kuzagera mu iyo ngoma y'ijuru. Niba atari ibyo rero, ntabwo twaba twaje, cyangwa niba twaje atari icyo nicyo dushaka, haba hari icyo tubuze tugomba gukomeza gushakisha. Hari icyo twaba tubura tugomba gushakisha. Twese dushakashaka Nyagasani kugira ngo tuzajye muri ya myanya yagiye kudutegurira aho ngaho ni mu ngoma y'ijuru. Ariko ngo kugira ngo tuhagere hari igisabwa. Igisabwa ngo ni ukwitwara nk'umwana muto. Icyo bashatse kutubwira rero ni uguca bugufi. Guca bugufi, kwicisha bugufi kugira ngo iyo ngoma y'ijuru batubwira tuyigereho, tuzayigereho
dore kariyo dushaka shaka buri munsi. Umwana muto muzamurebe ni wa mwana utazi kubika inzika, ni wa mwana icyo umubwiye agikora, ni wa mwana utazi ku uburiganya cyangwa ubucakura bw'abantu bakuru. Tumaze kumenya twebwe dushobora kumenya ko tubeshye tukanga ibyo tubwiye, ariko umwana we yewe n'umurozi aramusuhuza n'umuntu umubara aramusuhuza, aza mwaye amaboko kandi ari umuntu mubi. Ibyo umwana kuri we rero ntago bimurimo, umwana aciye bugufi rwose. Kutubwira rero ngo twitware nk'abana bato ntago batubwiye ngo ubwenge bwacu busubire kuba nk'ubw'umwana mutoya, twongere tumere nk'umwana mutoya. Oya, atubwiye guca bugufi, guca bugufi muri byose, kuko uharanira ingoma y'ijuru wishyira hejuru ntabwo ashobora kuzayigeramo. Guca bugufi n'inzira, navuga ya nzira ngufi na mutagatifu Tereza w'umwana Yezu twizihiza uno munsi yanyuzemo, akaba umutagatifu ku myaka 24 yamaze hano ku isi gusa, akaba umukuru wa misionari wa wundi tureberaho kandi atigeze ava mu gihugu cy'ingwaje kwigisha. Kubera iki? Umutima we waruciye bugufi kandi yagurumanamwo urukundo rw'ibyo ngibyo tumaze kuvuga. Bakristo bavandimwe, rero kuri uyu mugoroba Nyagasana twigishije ikintu gikomeye kidukomereye twese abatuye isi, kuko guca bugufi ni ikintu kitunanira hafi ya twese. N'umuntu urebe nyuma yaciye bugufi mu by'ukuri ubirebe inyuma, ariko no mu mutima kamere y'ishaka kumwereka ko ari umuntu ukomeye, yerekana nawe ubukuru bwe. Ushobora kubibona inyuma ukabona yaciye bugufi yibumbaritse ameze gutya, ariko mu by'ukuri umutima we umubwira ati hari icyo uri kubura. Kubera iki wemera ko bagusuzugura? Kubera iki wemera ko bagukandagira? Uwo ni umutima utubwira gutyo, iyo ni kamere. Ariko roho yawe, kamere navuga nti umutima nama wawe wagomba kukubwira icyo ugomba gushakisha kugira ngo ugere muri ya ngoma y'ijuru batubwira. Mu isomo rya mbere babitubwiyeho, batubwiye ngo abayoborwa na roho w'Imana abo nibo bana b'Imana. Twemere rero tuyoborwe na roho mutagatifu, kuko roho mutagatifu tutamufite twakoresha imbaraga zacu twibwira ngo tuzagera mu ngoma y'ijuru, twibwira ko tugiye guca bugufi ariko bikanga. Ariko dufite roho mutagatifu aradufasha akagenda tubwiriza ikinyura Imana. Dusabe muri kino gitambo cy'Ukaristiya rero nk'uko mutagatifu Tereza w'umwana Yezu yabigezeho. Uyu mutagatifu wavutse 1873, ni mu bihe bitari bya kera cyane, n'umutagatifu wo mu bihe byacu, muri bino bihe byacu. Yabaye urugero cyane ku cyerekeranye n'umutima w'urukundo. Umutima w'urukundo n'umutima wo guca bugufi. Abo mutagatifu ku myaka 24 nk'uko namaze kubibabwira. Gukorera Imana rero kugira ngo Imana igushime ntago bisaba imyaka myinshi umaze uyikorera. Kugira ngo Imana igushime ntibivuze ngo umaze igihe kinini, n'umunsi umwe wonyine urahagije kugira ngo Imana ikwishimire, niba uwo munsi nawe ubayemo neza. Dusaba Imana rero ibidufashemo, cyane cyane dusabe amasengesho ya mutagatifu Tereza w'umwana Yezu atugirira akamaro mu rugendo rwacu rwo guhora turwana buri munsi, no kugira ngo tugire uwo mugenzo mwiza wo guca bugufi nk'umwana muto, kugira ngo tuzagere mu bwami bw'ijuru, ingoma y'ijuru tuzayigeremo.